amafaranga yawe mwana niyo wabyita nagaza tuza we bayampereza ndagukura amabiri bakotsa ayakotsa ujya bakorera mu rumuno wanje inzu akayibaha bapanga ibigega tuziga twaramenye bagasiga munayineye mwaramaze urayishura inzu warayegutse bijyare abantu barayiba urayishura nubwo nzakwishakira tunjana kwa giti kabe mu nubwo nzakwishakira ndagucukura ndacyara mu mujara uramereza amafaranga uramereza amafaranga ndagashwi urayamereza ibyo ntabwo wabimbwira ibyo ntabwo wabimbwira ejo bundi ushaka ubundi uhita ucoshingisha urayishura uti kubera iki waje uri kumyango inzu ntakwizera uranyize tuza wenda gukoma aka gakipa k'igihe ibyo bari mwakoze turabizi ubu nsigana ushaka unyizera cyangwa ureka uretse ko nyine wamenyemo inzoga ndakwesa wari hanganye uransindisha ndakwesa ndakwereka ntabwo wanshobora wewe ntabwo wancika ntabwo wancika uramereza amafaranga uramereza urayamereza kubera iki kuri Rwanda hazana ubuyobozi bw'iki uranani ngo yanyu ko nuri igisore ariko ndagutera tuza wenda ubona wanshobora ndakwasa kukurega ushaka uje kundeka ibi bigote meze nk'ababyanyi umwanane nataburamo umwana kundeka abasore baturabazi nabayimba boye ku muhanda abantu kukurega na prive ndaguye kuja kukurega tenasoka buramagaraho wacana uracyari he ntabwo uzi ko twasanga abazimaze igukinga wangabaho katugende ikintu kizariyaga nk'igihinja tugende tujya kureba ko twanywe izo nzoga batazimara papa niye basha wangaho wacana tubasha komera muyobozi ego najya gukora muri akabazo natijije umupanga y'inzu none yanze kunyishura ubwo naryo gukora nyine gukemure nyine nk'umuntu w'umuyobozi ufite urupapuro ndarufite okay ariko nanjye hari aho ndi kuja bantumiye ndi kushaka kuja kuvumba ndikumva ishaka kigeze ahabi ndi kugira ngo ahubwo si wamenya ko kwabara turoma yo batari bazimara ngo niyo ngiye kuvumba sinje ndaguha inkari nta rubanza ruraba hari urubanza rutagira inzoga z'abagabo ntabwo ndaguha inkari ndaguha inzoga nyine ntabwo ari inkari ariko nyine reka nje gupfa kugerayo ndebe ko babone ko nagezeyo ariko ubu ikibazo cyawe ndagikemura n'umuco wo kuvumba ntabwo ari mwiza uranyirangagije uriya mupanga y'imenya mufitanye akantu kise ahubwo uwo mupanga yida namuzi simuzi nta n'ubwandu ese kwanga ugiye kuvumba kandi nanjye ndaguha inzoga ubwo byose rero ukumva ko ubifitemo ikibazo ngaho rero reka tubyoroshe isaha ujye kuvumba izo nzoga zawe isaha ari nka sangahera ajya wacana wavuye mu rugo utetse natetse iki ibyo byose ni ibinkomereza akazi kanjye ariko kuva ari ikibazo ushaka kugira gikemuke vuba reka nguhe isaha ya saa 9 ntaribi ako kabazo ndahita nkagukemura n'iminota subizi si sawa nyine kandi ikomeze sawa manje kubashimira rero gitumye muza hano ngo nshimye ko abaturage banje bitabira rwose manje kubashimira ko mwitabiriye yesi ubwo nyine igitumye mbahuriza hano dore igitumye muza hano ni uwo muhungu umwe n'uyu ngo bafitanye ikibazo ariko icyo kibazo nta n'umwe ukizi usibye nje nabo gusa yesi ubwo rero baje bashaka ngo tubahuze bongere basubirane icyo kibazo kibavemo yesi ubwo nyine nyiri ikibazo natanga ikibazo cye ubwo twumva icyo kibazo
namwe mumwunganire na nyiri wo kukibaza uyu bafitiye ikibazo nawe nyine murareba uko mukiranje ngaho utangiye ikibazo cyawe. Murakoze. Uwo nyurukurerwa namutijije inzu nyimukodesheje yanga kunyishyura. Igitondo nagiye kumwishyuza turasera cyane ku buryo byatumije n'abahinzi batajya guhinga. Ndi kugira rero mumubwiramo amafaranga yanjye nangiza amvire mu nzu. Nuko nikona tutashobokana. Ubwo nibyo koko ikibazo cyawe tumaze kucyumva. Ubwo nyir'urukuregwa we si nawe tumubaze twumve ko icyo kibazo cyawe nawe gihuye, twumve nyine muri rusange twumve ko byaba ari byo. Ubwo rero tugiye kubaza nyir'ukuregwa nawe nitwumva avuze gutyo, ubwo rero turareba uko turabikemura. Nyir'ukuregwa nawe haguruka. Uyu mugabo dufitanye ikibazo yanijije ariko natwandika yabwiye ngo nije kubamo ndasamera nk'uteremo nk'urukwavu nja kubamo none bwake mu gitondo niba yashomye inzoga aja kundeba mwadukiza utumwe abagabo. Ubwo rero ubwo twumvishe ikibazo cy'abo bombi mukumva ko ikibazo uriya yatanze atari cyo uyu atanze, mwabyumvishe. Ubwo rero namwe murukumva hari ufiteho nyine komenti ari kubiteraho nawe yatanga ikibazo akavuga icyo kibazo cye tukumva uko turabakemura. Okay, sawa, haguruka. Murakoze. Ko ndi kumva bano ngo batizizanye inzu nkaba ndi kumva umwe ari kuvuga ngo yaramukodesheje undi akavuga ngo yarantijije. Ubu mwaba mufite resi twemeza yuko mwakodeshanyije. Ikibazo canje nico. Okay, sawa. Ubu se koko iyo resi yabihari? Ntayo. None ubwo tubigenze dute? Hari kumugaragaro kandi ahoragara nabisohokamo bari kumureba none si tuvugana ntiwavuze ngo ufite resi. nese nako byawe kwari kugira ngo ngushiture nyine uze mbona wibereye mu byago. Ubwo rero mwese muke sawa, ikibazo cyawe turacyumvishe, icara reka twumve aba bandi bajanye twatumiye umva uko baravuga tubyanzure. Ngaho ufite ikindi kibazo cyo nta kibazo. Okay, haguruka. Rero nk'uko twumvishe ibibazo byanyu reka tuvuge ko wayimutijira ubwo nimwandikane resi ntaka tubyemera ko wayimukodesheje muhite muba mu bundi buzima busanzwe. Resi tuyifite. Ikibazo cyanjye ni iki? Sawa. Okay, nta wundi ufiteho komenti? Okay, haguruka. Mwakoze rero kama kuyu mugabo ari kubesha uyu nguyu no kubera bari bishuti yayimutishije arayimuha abayibayemo kuko none yari kuba rero nta kimweresi wera ubu ngubu ayikodeshe ubu ngo arabyemera ayikodeshe nicyo bashanye cyo gishimura ko. Sawa. Okay, ubwo tuvuge ko nta kindi. Ubwo tugiye kukwandikira resi uyu akodeshe, ariko ubwo inzoga y'abagabo murayifatanya kuko abantu ntibagenda ubusa kandi bose baje ari ikibazo cyanyu bagiye kumva. Ubwo rero uko bagiye kubasubiza icyo kibazo cyanyu, ubwo rero inzoga y'abagabo murayifatanya nabo babone ko batazi ubusa. Okay, ubwo tugiye kubandikira rero Yarabyimenyera ko none se ubwo bwiyunge murabwemera? turabwemera turabwemera rwose. Okay, ndi kubona mwumvikanye